uranyita impano ya shitani ndamazi ndabikize nunyita impano ya shitani ndabiki ndapfa kintu ntinya nugupfa kongera gupfa bwa kabiri hano imana ni umusatanike afite ubushobozi bwo kuba yanakwihindura urushije nese umuntu ufungwa atifungura ubwo leta yamukwenga ikintu bamukora kereka bamurashe cyangwa bagafungira ya cano ye ubwiye ngo mano y'imana ngo ngo muri karitse z'umutima ko ngo muti hafi yabo yiwe yigize kuza ngo kwikaho ngarimbura igiti cyase ngarakivuna ngaranyanga gisubiza hure ibyo bintu byabaye kuko nibyo byabaye ndeba rwose n'amazi nkoranyambaga ko nirwa mbona abantu bavuga ko bapfuye bageze kuzimu ko nta numwe ndabona kuzimu kandi akaba hari abonzi bagiye kuzimu amafaranga arasohoka akaba uriyafata ntambwira ati rwose amafaranga yawe yarayasohotse abura umuntu uyafata arabanza akambwira ngo ari kumwe n'inde ngo ni wa mwana ngo wo kugisaza amubwira ati ngwekwewe ngo wagize mvuga ari kumwe ufashashe ngo wakoreze iyo kesi mwegufashashe amafaranga yawe ndarasohoka buri munsi akabura umuntu uyafata ngasohoka akabura umuntu uyafata ashaka imva yawe ahantu baguhambye baba bavuga ngo warapfuye urazuka ngo harahari dushobora kuzashaka ayo makuru neza tukayamenya wowe nimba uri umuntu w'umuhanga uzashaka inkoko cyangwa ushake veruje isn't the determinant the book from any back so many ni koni twa jasu cyasu mwite basopist twite kuko na baye yabere berere ni gihe cy'umagara cyane no kunyana kane nari nyirimo twonje kuba ikaza no kuri channel Carlos TV twakiri hano umusore wacu na ngarubwa mbere tumwetse n'ishura kabiri kitondo kizare cy'umugisha twonje kugira umugisha nawe twongere kuganira nawe twonje kuba ikaze mwebwe muri hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda abari hanze yacu hanze za Amerika za Aziya n'ahandi handi hose tubaye ikazana kuri Carlos TV uyu mungu tubazaniye eka tutabatindije tumubereke anatubwira uko yitwa ndashimye uko mubimenyereye umwana w'umugisha ndashimye umwana w'umugisha ana kandi nari nkuze ngo mfite imana ndashimiye umwana w'umugisha yes uko bimeze tubaye ikazana kuri Carlos TV ya murakoze kabisa ya murabona rero ko ikaze yamaze kubibona nawe uri kudukurikira tubaye ikaze ubashe kutubona kandi uko ubishaka nuko rero muri iyi minsi ndashimiye mfite imana hari inkuru ishyushye yo gufunga isengero hakaba hari inkuru ivugwa ko hari amaduka amaze guhomba ayo maduka waba uyaha amaduka yahombye mu bintu bijyanye n'isengero kabisa ayo maduka uri kumva ari nk'iki umuntu ashatse kuvuga umuntu aba ashatse kuvuga aho ngaho ibijyanye n'abapasiteri bari barigize gucuruza ijambo bari barigize abacuruzi b'ijambo ry'imana ubwo rero ni ukuvuga ngo ku bisengero bazafungira nubwo ari isengero zafunzwe ahubwo n'inzu ziteranirwamo ubu inzu ziteranirwamo rero zafunze urumva abapasiteri bahombye ubwo ni insengero ni inzu z'imana ni inzu ziteranirwamo ntabwo ari inzu z'imana cyangwa se isengero ni inzu ziteranirwamo kuko isengero urusengero umuntu agendana mu mutima we none se ko bamwe mu bapasiteri usanga muri ino Kigali cyangwa no hanze Kigali wenda simbize no mahanga abanza biriyo basigaye bafata ku ikofi yabo n'umukristu we bakaba bakodesha n'inzu ya runaka umunsi umwe bayinjiyemo basaha make bakayita inzu y'imana bishatse kuvuga iki biriya bintu bakayita inzu y'imana kandi ari inzu y'umuturage bakodesheje se ntibavuga izina rya nyirati ni inzu ya runaka ahubwo bavuga inzu y'imana ako kanya bamaze kwinjira ibintu bishatse kuvuga iki koko se ni inzu y'imana cyangwa se ni bwa bucuruzi n'ubundi bwo kugira ngo wa mukristu abyumve n'umukiriya nyine baba ari ugukurura abakiriya niyo mpamvu bitwaje iryo jambo ni inzu y'imana okay bamaze guhomba bahombye ni ukubatwita perezida yabikoze yabizeho rwose iki kintu cyagikwiriye ko hirya no hino ikibazo cy'ubujura bwari bukabije mu masengero bwari bukabije rwose ubujura ati bwari bukabije kandi koko nibyo ubujura urabibona ko mu nsengero imana yavuze
ikintu cyakimaze gukinesha bamwe mu Kristo ba rubanda ruto umva rwose ewana byari bikabije abapasiteri biyitaga ngo ni abakozi b'Imana ngo ni abahanuzi ngo bahanuriye ngo umuntu ngo k'Imana igiye kumuha imodoka ngo natangiye afite nk'Imana imuhisumbuye Imana ngo yavuze ngo kugira ngo ubone ngo kugira ngo ubone ataje nk'abandi ngo baze utange ufite ibintu by'Imana yavuze kandi itavuze byari bikabije rwose yamaze gufata indi ntera nk'uko bigaragara muri iki gihugu nanjye nari maze kubibona ishuro nyinshi Imana yavuze yavuze iryo jambo pasiteri wese none yari asanzwe arikoresha niryo ryari rimaze kwagura business Imana yavuze niba ufite niba ushaka kugera kuri iki banza n'iki ufite yego niba ushaka kugera kuri iki banza utange utwo ufite ubwo ni ubujura bukomeye Imana yavuze se kuki yavuganye nande uza uvuga ko Imana yamutumye ngo tange ibyo ufite kugira ngo ubone ibindi iyo Mana iba yamutumye aba ari nk'iyari nayo aba ari ubujura bukomeye niyo mpamvu Leta yabwizeho igasanga ari uburyo bukabije cyane igahitamo no gufunga ziriya nzu ziteranirwamo okay none se wowe iyo urebye ubona kugira ngo buri umuturage cyangwa se buri mu Kristo bitewe n'idini asengeramo ubona kugira ngo yemerere ijambo Imana yavuze ubona abiterwa n'iki abaturage ba rubanda rugufi yabo bagira imyumvire yoroshye cyane kubyumva bari nk'ako kanya ariko se mbese mu by'ukuri nk'uko nabivuga ba rubanda rugufi ya tugira imyumvire yo kumvira abari hejuru abaturi hejuru kandi tugakora tugakora da none se bagakora ntago tukora ntago ari twese harimo abatabyikozwa nkanjye ntiwabinkoza ibyo ngo Imana ngo yakubwiye ngo ninure ngituro ngo mbone iki n'iki ntago ngiye ibyo wabinkoza kubera iki ntago byagufata yarago byafata rwose nibitewe n'amadini iki gihe ko numva byagufata oya ntago byafata kumva wowe wenda ushobora kuba utandukanye ariko nanjye mba numva bitamfata ntago bifata uwo ari we wese biterwa n'abarimu ariko buriya ntibishoboka ko umupasiteri aba yakubonye akavuga ati Imana yavuze bitewe n'uko ari ukundi njyewe ariya madini bitirwamo ngo bavugana n'Imana njye ntago nyasengamo ariya madini basenga mbona bitigisa bititiza njye nari ubwo ngemera njye n'umudivatisite w'umunsi wa karindwi ibyo rero by'Imana yavuze twe ntago abadive twerekwa kubera iki niyo mpamvu rero utabinkoza twe dusenga bisanzwe n'ubundi nk'uko wakwicara mu nzu iwawe ugasenga nk'uko wakwicara ahantu runaka ugasenga ntabwo tujya muri biriya byumba birirwa bitigisa ngo Imana irambwiye ngo nguhaye umugabo ngo nguhinduriye amateka ngo nkukweye igisuzugure ntago njye wabinkoza rwose biriya ni ibintu biriya ni ijambo ry'Imana muri iyi minsi ryakoraga bizinesi nyakubahwa Repubulika arabireba baravuga ati atari ubu ngubu abaturage bane baraga kwasi bakubiswa hasi n'ubukene kubera gushyira ifi nini kandi ifi nini yari isanzwe ubundi ari nini yari ifite ari yishoboye ni ukuvuga ngo biriya bintu bijyanye no ku ifi nini iteka ryose bishaka kumira agafi gatoya ifi nini bishaka kumira agafi gatoya niyo mpamvu nyine usanga abaturage bari hejuru aba biyita abapasiteri aba biyita abakozi b'Imana aba biyita intumwa z'Imana ari busanga bari gukandamiza ba rubanda rugufi yego none se buriya wowe ubyumva ute buriya wowe ushobora kuba wemera wabona na mupasiteri nibura urakubwira ngo Imana yavuze nibura ngakumvisha na rekodi y'Imana Imana yamubwiye se avugane yavuganiye he nayo se nayo nta muntu uvugana n'Imana baba babeshya cyose kuvuga ko batavugana se ntabo ntabo nta muntu uvugana n'Imana baba babeshya kubera icyo uhamya ko mba numva bavugana nayo ijwi ry'Imana si ivuga irihe ni tenoro ni baze ni ijwi Imana ivuga
Cyinzwe dukwe kuzashaka mu pastor ukakimubaza imana ivugirijwe kugira ngo ubashe no gusibanukirwa wumva icyo yashatse kuvuga imana. Eh abo bantu bavuga ko bavugana n'imana hazagiruza kuri kamera atubwire ngo ngewe ngimana na irikodinze cyangwa navuganye nayo ivuga yari kumbwira base cyangwa tenoro cyangwa n'irindi rw'inandi majwi ya aza twemeza ati ngikodima ukumbwira ati iravuze ngo eh ariko aze neza tubwire ati rwose imana yanumye kuri runaka ngo mubwire gutya na gutya ngiyinanda irikodinze aza cyere rikode kuri kamera twumva Oza batwemeje. Yazaba twemeje. Nama Imana yaravuze Imana iravuze naga ibivuze. Nibyo nawe ubwawe ushatse wakwiyumvamo ibintu ugashaka kwiba umuntu ukamubwira ngo Imana iravuze kandi bishobora kuba byaguhiye. Nibyo bihimbira n'ubujura nibwo bujura n'ubundi bakomeje gukora nibwo bujura bakomeje gukwirakwiza ngo Imana ngo yabatumye ngo ku muntu ngo Imana nginkuye ngahanaha nginzanye ngo hano ngo nje kureba ngo runaka mwagiye mugabanya mbagabanyije koko. Bazatubeshye rwose. None se wavuga iki kuri bariya bantu? Abantu bose ntabwo bahanura ngo Imana yavuze. Hari uguhanurira wenda nandi kintu agamije gukwaka, uguhanurira ikintu ugomba wenda gukora kizakubaho, hari igihe kinabaho. Ibyo bintu byo urabivuga he? Ninde wahanu nimba nde bahanura ibintu bikabaho? Ni bande? Umupasiteri agize atya arahanuye ngo birimo guri hafi gukenyuka. Arabihanuye arabivuze neza kuri kamera uramwumva bivuze arabivuze noneho dore imboga arapfa. Umupasiteri se ni uwe? Ninde? Ninde? Ni umupasiteri ni uwo muri Kigali ariko kuba ntabwo mbasha kumwibuka neza izina ariko arahari. Njye nk'uwo ubusa ari hanze ntabwo bamufunze hanze. Umuntu wabwiye umuntu ngo ugiye gupfa agahita anapfa. Njye nahita gukurikirana uwo nguwo ahubwo Leta imwiteho imubanze imukurikirane rwose. Umuntu afite kuba afite izindi mbaraga yaba yarakoresheje kugira ngo dore imboga apfe. Yaba yaragize uruhare mu rupfu rwa dore imboga aramutse avuze ngo ugiye gupfa ugahita upfa. Njyewe umwe ngo ngiye gupfa najya no kukureka. Ntabwo wambwira ngo Imana nareba ukuntu ugenda imbere ya RIB ukavuga ngo Imana yantumye ngo uyu muntu agiye gupfa. Nanjye ubivuze rwose nakureka. Nose abivuze muri ako kanya ugapfa wakurikirana ute? Umuryango wanjye wamukurikirana. Ntiwemera ko yaba yabihanuriwe se? Ubwo buhanuzi nk'ubwo ngubwo bupfuye amaso ntabwo ari ubuhanuzi. Na ubuhanuzi se? Na buhanuzi buri hanze, na buhanuzi bukiri hanze abantu bose. Abantu bose twataye inzira y'Imana, nta muntu ukigendera mu nzira igana ku Nyagasani. Abantu bose twarayitaye nta n'umuntu ugira neza. Ni nayo mpamvu Imana noneho mfite akandi ka mesaje. Mfite akandi ka mesaje Imana yabwiye abantu ndetse n'abapasiteri ko igiye kumanura runubi yo kugorora ibyagoramye, ikavunagura ibyanze kugororoka ndetse ikanahana abanze guhana. Imana rero igiye kumanura ahubwo iyo runubi urayirinda ute? Iyo runubi ndi kumva bikomeye. Runubi ni iki? Uvuga neza mu Kinyarwanda abantu babashe kubyumva. Bumve runubi igiye kuhamanukira, ese iramanukira abandi? Runubi ni inyundo nini cyane imena amabuye. Icyo bita rumena amabuye ndagiye ngiyumva abantu bubaka. Ni inyundo nini imena ibuye ryanze kumeneka, niyo bita runubi. Yego. Icyo kintu Imana iramutse igikoze urukumva, reba nk'uyu mutwe noneho ukuntu uba woroshye, urebe n'ibuye. Ubwo Imana ije ikakwita kuri uwo mutwe. Izanakubitaho koko. Irebye ibintu biri gukorerwa mu iyi si, ibintu biri gukorerwa mu iyi si kandi byitirirwa ngo ni ijambo ry'Imana, bayibeshyera. Nawe ubwayo rwose igomba kurakara. Bari kuyibeshyera, bayitera agahinda, bayibabaza. Bari kuyibeshyera cyane muri iyi minsi. Umuntu wese abaye umuhanuzi igomba kurakara rwose. Abantu bose biyitirira ngo ni abakozi b'Imana, ngo ni intumwa z'Imana, baba bayirakaza, baba barimo barakaza Imana rwose. Ababivuga by'ukuri? Oya, nabyukuri nabyo. Wowe nabyo wemera? Ntabwo mbyemera. Dore impamvu utabyemera. Ni ukuri umugira. Nta kibazo, ntabwo ari ukubera iyo mpamvu, ariko ntabwo mbyemera.
umuntu uvuga ngo numukozi w'Imana Imana se nti giki wayikorera cyakwikorera kubyo wakwita umukozi wayo nanjye mbona rero ba Imana ishoboye byose nta kintu wayikorera itakwikorera ntuzabwire rero ngo umuntu ngo numukozi w'Imana hari umupasiteri mperuka kumva ejo avuga ngo mbona ngo bacyita abakozi b'Imana ngo basigaye ngo babita ngo kise ngo basigaye babita ngo abana b'Imana ngo abagaragu b'Imana twese turi abana b'Imana umwana w'Imana se ko nzi ko ari Yesu bahindutse ba Yesu ni ba Yesu bato umwana w'Imana nzi ni Yesu nawe ndi umwana w'Imana ubu ni ba Yesu bato ahubwo kuba biyita abana b'Imana ubwo twe turabafata nk'abana kuko b'Imana ubwo ni ba Yesu ntibatwitangire nk'uko Yesu atwitangiye ni abana b'abantu ntabwo ari abana b'Imana nta mwana w'umuntu wakwitangira undi mwana w'umuntu abo bose biyita abana b'Imana ni abana b'abantu ni ba bene muntu ntabwo ari abana b'Imana umwana w'Imana yabaye umwe rukumbi ari we Yesu Kristo abandi bose rero aba ari abana b'abantu kandi nta mwana w'umuntu wakwitangira undi mwana w'umuntu ngo bikunde nibyo ariko banya bavuga ko ari abana b'Imana abagaragu bayo ngo ntabwo bakira abakozi b'Imana ngo kuko Imana ngo irishoboye ikintu cyose yagikora kuba biyitereye abana b'Imana nicyo kintu umuntu aza kose ngiye ndi umwana w'Imana cyangwa umugaragu wayo iki ni iki Imana yavuze bitewe n'uburyo bari kumvisha uburyo we noneho ari umwana wayo cyangwa se ari umugaragu wayo Imana yavuze iyo mana iba yavugiye ni mu gisa kivugira yabwiye wenyine abandi ntibumve bari gusenga aha ntabwo ibyo mbyemera ntabwo ibyo mbyemera ntabwo Imana yavuze yabwiye ndetse nawe yabwiye n'ubujura buriya n'ubujura nyine aba banga kugenda ngo bapfumure amazu y'abandi kugira ngo batabamene uduhanga bakiba bakoresha buriya n'ubujura n'ubwambuzi cyakurikiranwa n'amategeko n'ubujura bukoresheje uburiganya cyangwa se ubwambuzi bukoresheje ubushukanyi kera ni cya gikomeye cy'uburiganya cyangwa se ubushukanyi hari bamwe mu bapasiteri wenda bakoreshaga ubwo bujura bakaba babafungiye mbese tubifate nk'iduka ryahombye akaba ariho yakuraga wenda ikintu wenda kirasiyo cyo kurya cyangwa se amafaranga runaka yo gukoresha ikindi kintu uwo mupasiteri uwo ngo uramugira inama cyangwa se arakora iki kugira ngo yongere adakubitwa n'igihungabana ryo gufunga iduka rye mbese tubona ko ryamaze guhomba ntibakure amaboko mu mifuka bakoresha imbaraga zabo bahawe na nyagasani nk'uko yazibaremanye bagabanye barekeraho kwiba bakoresheje uburiganya buriya ni ubwambuzi bukomeye cyane uburiganya rwose kiriya cyagikurikiranwa na leta yego abo bamwe mu bapasiteri ubwo ngubwo bakoraga ikintu cy'ubujura tuboneraho kubabwira ngo bihangane aduka yahombye nyine ni ugushakira ahandi rwose aho ibintu byo gushakira mu nzu ziteranirwamo reka niba zikinga n'izisigaye zabihishe bazishake bazishakishe zose bazikinge rwose yego bihanganishe umupasiteri wese yari afite urusengero azi ko ari iduka rye kuko azi ko ariho yakuraga ikintu kijyanye n'amafaranga cyo gukoresha wenda mu nyungu ze uwo turamwihanganishije yihangane yumve ko no guhomba hari n'ukuntu inkongi y'umuriro igatwika iduka runaka ry'umuntu ngo nawe wenda usanga ari inkongi y'umuriro wenda yateye idini barabifata nk'inkongi y'umuriro babifata uko babishaka ariko reka tubihanganishe umugani kuko buriya abahunga bajya aho bari gutitira bameze nabi kuko baranatekereza ni ukuvuga ngo nibabashakishe bose babakingire n'abasigaye barasigara abo bitwa yuko ari ibifi binini nabyo batanga umusoro ifi nini igiye gukomeza kurya ariko ifi niba nyine mwihangane bakingiye isengerwa nyine mutegereze mwongere kureba ko amaduka yanyu azajya kubona igishoro kuri njye nyakubahwa Repubulika wenda yagiye kubafungurira namwe igihe wenda mwabonye ibisabwa n'izo sengero biri gusabwa mure mwihangane mukore mushake mukuramo ku mifuka hato ubu apasiteri kubera iyo fuwa yisengero niba ari buze gusanga n'abakristu babo bumva
Ninkagisigaye urugo nago ruhajya ruteranirwaho n'abantu barenze batanu bajye barushakije nicyo gisigaye abo barahita bazimorera mu giturage umupasiteri ashobora kugira cyangwa akajya wenda afata umwanya w'umunsi akavuga ati ndasura abakristo wenda n'icumi yavuga ati wowe imana yambwiye ati gutya na gutya kugira ngo y'amafaranga kundaboneke wenda yabuze yo kubakisha rwa rusengero uko abishaka iryo jambo imana ubundi ngewe ikintu nabwira abanyarwanda cyangwa n'abari mu mahanga ibintu by'ubujura bitwaje ijambo ry'imana bakambura umuntu utwe biriya bintu bashatse babyikura mu mutwe ibyo bintu by'imana yambwiye icyo kintu imana yamutumye kubera iki wowe ubwawe ntago izaho utuye se kubera iki wowe ubwawe itaza ngo ikikwibwirire ikagituma mugenzi wawe biriya bintu ntibabyikuremo ntibabyikuremo rwose bararimo bameze nk'amano y'imana w'igisambo watumazeho utuntu hano hanze bariya bagiye kujya babakurikirana rwose bigize nk'amano y'imana bigize nk'amano y'imana impano y'imana ariko iwe araduhabije impano y'imana akomeje kuduhamura cyane ibyagukoreye byanteye ubwoba nawe bitatera ubwoba n'undi wese byamutera ubwoba ni ubwambuzi bukomeye ari kudukorera njye numva ukuntu waba warafashe akadobo ko kwawe k'imbegeti ukaba washyiramo amazi ya omo oke nibyo yego ukaba washyiramo inoti ngo zinga za bitanu esheshatu za bitanu ugacunda gusa ukabona amafaranga yuzuye ako kadobo yego y'amazi ntayo arimo hato wakongera impano y'imana amaze kugenda wakongera ngo ufundure ya mafaranga ugasanga n'amazi ntayo akirimo n'akadoka ibyo bintu kuko wabyibone n'amaso amazi yari akirimo amazi nayo asanze nubwo nasanze ya mafaranga ariyo atarimo nasanze ari amazi gusa na ya yandi yanjye nashyizemo yagiye impano y'imana we ni umusatani uteye n'ubwoba hari abavuga ko impano y'imana biriya ari puraka bakora atari ibintu bya nyabyo ari puraka y'amafaranga oya impano y'imana icyo nakubwira cyo rwose ntabwo ari puraka impano y'imana ni umusatani ukomeye cyane ufite ubudahangarwa mu kwambura abantu abashutse afite ubudahangarwa mu bijyanye n'ubwambuzi bushukana rwose ntabwo ari puraka kandi icyo cyagikurikiranwa na leta ko umuntu yambuye ikintu akoresheje ubushukanyi agomba gukurikirana kubera icyo impano y'imana batamukurikirana kandi amaze kubikorera abantu benshi ntabwo ngiye mpamya ko iyi leta y'u rwanda itaramumenya niba yabasha no kumukurikirana buriya biterwa n'ikigo wawe wenda leta y'u rwanda itamukurikirana buriya nawe hari ubushobozi cyangwa se hari intwaro afite ku buryo leta y'u rwanda itamukurikirana impano y'imana ashobora kuba yarananiye leta mpamvu navuga ko ashobora kuba yarananiye leta impano y'imana ni umusatanike afite ubushobozi bwo kuba yanakwihindura urushishi mbese umuntu ufungwa akifungura ubwo leta yamukorera ikintu bamukora kereka bamurashe cyangwa bagafunga iriya cano ye yirirwa ijirisha abatuye isi yose ejo tuganira warambwiye ngo impano y'imana ngo muri karitsiye z'umutima ko ngo uti hafi yabo yiwe yigeze kuza ngo kwikawa ngarimbura igiti cyangwa se ngarakivuna ngarongera ngagisubiza aho ureba ibyo bintu byabaye koko nibyo byabaye ndeba rwose n'amazi izo mbaraga zikura he izo mbaraga yaraje afata igiti cy'ikawa nka gutya akuraho igishami arakitwereka aragikumumira atarongera agitera kuri cya giti birongera birafatana neza nk'uko cyari kimeze nako ni ngufu nayo rwose nk'uko cyari kimeze mpande y'imana we ni umusatanike ubifitiye n'ubushobozi rwose ubifitiye n'impamyabumenyi ahubwo bazacunge neza amenya afite n'ikarita y'ikuzimu amenya afite n'ikarita y'ikuzimu rwose kuko impano y'imana nta nubwo ari yiyitirira ku mpano y'imana uriya ni impano ya satani ni impano ya satani urashobora kuba afite n'ikarita y'ikuzimu rwose ashobora kuba ari ugatumwa ka satani uriya ni intumwa ya satani abifitiye n'ikarita kuko njye ibintu yaboreye nirebera n'amaso yanjye nta muntu wajyaho ngo ashake kumbwira yuko impano y'imana ari puraka nk'uko wari ubivuze ahubwo ikintu wambwira cyo nta muntu wajyaho ngo ambwire ngo impano y'imana atanga amafaranga nk'uko yirirwa abivuga nta n'uwambwira ngo impano y'imana ni puraka nk'uko wabimbwiye ahubwo impano y'imana we ni umwambuzi ushukana kandi umwambuzi bwe abifitiye ubunararibonye n'ubuhanga bwinshi
afite ubushobozi bwo gukora amafaranga uri kwirebera kuko njyewe yankoreye 2500 ndi kureba n'amaso aranayama ndayatwara hanyuma noneho miliyoni ebyiri abariza atubura ntiyazina none se ko turi kumwe wiyumviye cyangwa se wiboneye cyangwa se waba waranashishoje umuntu yahaye miliyoni 70 twari turi kumwe ikiganiro tukireba biriya bariya ni abantu bayishyuye ngo baze bakomeze kujijisha abanyarwanda kuko nabakubwiye ngo ndaguhe amafaranga ya nayo ubwo uvuga gutya wabyemeye kiriya ni kirakuriya muntu yari ariho iriya ni purake ikomeye ni ikiraka ntabwo miliyoni 70 se byamunaniye kumpa miliyoni 2 andi 200,500 ubwo miliyoni 70 nizo yashoboye gutanga ni amafaranga uriya atanga ziriya aba ari abo yishyuye abarabo yishyuye ngo baze bakomeze kujijisha abanyarwanda n'undi wese amubwiye ngo ngwino mwishyure uvuge ibi n'ibi yabivuga zirashobora kuba ari puraka bari gukora kuko baranabo bamufasha muri puraka ni abafatanyacyaha bariya bundi ni abafatanyacyaha ni ukuvuga ngo leta niba nitwemera gukurikirana amano y'imana kuko n'ubundi ubwo leta irebera ikimaze ari ukureberera abaturage ikaba yarebereye abaturage ku masengero nigire irebere abaturage no kuri mano y'imana ihere kuri bariya bose bafatanye icyaha na mano y'imana bajijisha abanyarwanda kuriya ibahereho ibajyana aho bakwiriye kujya na mano y'imana ubundi bamugereye yes none ubwo rero mano y'imana bagize atya kuri 2,200,000 ari gutanga miliyoni 70 ukabyumva ati jenge ya miliyoni 70 ariko nyine biriya nanjye mbona ari puraka ariko ejo ari watwemeje ko mano y'imana zari puraka bakora adatubura amafaranga ahubwo nibaza ngo na biriya binakorera kuri kamera y'amafaranga atanga mbese aba yemeye guhomba akayarekura amafaranga atanga ari n'amafaranga aba yatubuye nayo kuri kuzimu biriya bintu ntabwo ndabyumva nyine uriya muntu wari kutwemeza ko mano y'imana ari puraka biriya byose yiyitirira atabishoboye ariko wumvise ko nari ndi kujya impaka nawe ni gute nyemeza ko umuntu ari puraka akora kandi njyewe yarakoze ibintu ndi kwirebera by'ibitangaza ndi kwirebera yarangiza umuntu akambwira ngo ziriya ari puraka mano y'imana abifitiye ububasha ndenekereza yuko yanabishatse nayo mafaranga yayaguha niko ntekereza ariko ntayatanga nubura n'ubushukanyi ashobora kubikuzimo baramugushije kugira icyawundi kuri kamera arahagera akakora 200,500 akabikora ukureba yafata n'ibi byatsi akabipfura akabiterera bigahinduka amafaranga ariko bashobora kubikuzimo baramutegetse yuko nta muntu yemerewe guha amafaranga arengeje 1,000,000 senkani niyo menshi yatanze niyo menshi njya mbona akorera kuri kamera cyangwa akadorari kamwe abahaza 70,000,000 bazazisize kuri kamera bakazana umufuka zirimo bakazisuka hasi tukazireba tukazireba bakazibarira kuri kamera ngo ngize 70,000,000 kuko ndatekereza n'uwo yafatanya agiye guha imwe kuri kamera bayitiriye nta muntu wagukiza 70,000,000 ubwo zo zaba ari zo yakoze bazazizane kuri kamera tubibone rwose ko bazihaye umuntu mana y'imana njye yaranshanze ntabwo ndumva nyine mana y'imana kuko biriya bintu ntabwo ari ibintu by'imana koko nk'uko iyo yitiriye ahubwo tugira inama abantu ubu ngubu bagifite mu mitwe yabo gutekereza ngo mana y'imana azi amafaranga niho nzakura ubukire ati nzakura kuri mana y'imana abantu tubagira inama muntu ugitekereza ngo mana y'imana azaguha amafaranga ndakuburi utwo duke twawe ufite tujyane mu bindi ariko wari kudushyira mana y'imana ariko ni gute umuntu utanga amafaranga ubwo umuntu utanga amafaranga akaba afite ubushobozi bwo kuba yakwigurira buri kimwe cyose akeneye ukaba umuhamagara ngo nyoherereze ikesi ya mitsingi umuntu utanga amafaranga aba yabuze iyo kesi ya mitsingi njyewe n'ubu twapfuye ikesi ya mitsingi imwe ya gatandatu namuhaye amakesi atanu ya mitsingi muha n'ibihumbi 30 ni ukuvuga ngo twapfuye ikesi imwe ari nayo ambwira ko ari iya nyuma n'ubu iyo mpamagara arambwira ngo ohereza ya kesi isigaye ngo amafaranga yawe ahora asohoka akabura umuntu uyafata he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 h
mare mare we yakuye kureje umutwe pe ati nubuye cyese cyabura amafaranga arasoka ko buri yafata ntambwati bose amafaranga yawe yarayasotsa buri umuntu yafata arabanza kangira ngo ari kongo ninde ngo ni wa mwana ngo wo kugisahaza mbwati ngo kwewe ngo wagize ngo ari kongo ufashe ngo ngo koze yo cyese ngo ufashe amafaranga yawe ndarasoka buri musa ka buri umuntu yafata ndagasoka ka buri umuntu yafata ngo koze yo cyese ngo ufashe abagate waya nushaka kuyamuza yame ugendeye kubyo naguhaye narindi cyose mfite yo kuguha aho saba franga yasohotse asubirayo nago mbizi nago mbizi uravuga ngo afite icyo bita ngo jyajya jyajya ni iki afite imbaraga za gisatanike izo jyajya zo nazo ahubwo afite imbaraga za gisatanike uriya ni umudayimoni wagwiriye isi ni umudayimoni wagwiriye isi rwose afite imbaraga za gisatanike kuko umuntu ufite ubushobozi bwo kuba yagendera hejuru y'amazi nka yesu ni ukuvuga ngo urumva ko afite imbaraga za gisatanike kuko kubera ibintu byabayeho niba ibintu byabayeho rwose impano y'imana afite ubushobozi bwo kugendera hejuru y'amazi akagenda ashaka satani ifite imbaraga nyinshi satani afite imbaraga nyinshi wibuke ko imbaraga za satani zenda kungana n'iz'imana satani rero kuba ari umwe ya satani kumufatika munyuza hejuru y'amazi rwose ngo bereke abanyarwanda ko ari mudahangarwa ni nk'ako kandi afite ubushobozi bwose bwo kugendera hejuru y'amazi resuri ya salo yategeka amapfa akajya mu shundura nka yesu ibyo yanabikoze nirebera n'amaso Saro. Uriya mupfumu ni umwe. Aya ni umuvuzi gakondo ntabwo ari umupfumu. Aya ni umupfumu. Satandukaniye he n'umupfumu? Usigura ukumva atari umupfumu, ni umupfumu, bivuge neza. Aya ntabwo nzi ikinyarwanda twabishyiramo, icyo nzi ni uko nyine ari umuvuzi gakondo. Ugahora uramwemera. Uriya ni muganga gakondo. Uriya uramwemera. Yagendeye hejuru y'amazi nirebera n'amaso yanjye abwira ategeka n'amafaza mu rushundura nka kumwese yabigenje. None none siguriza mbaraga saro ngo yaba afite impano y'imana atagira n'izi njye ntabwo mbyemeye ko ibyo yabikoze yarabikoze nirebera n'amaso yanjye nushaka kumbwira nze kukwereka akavidewo uragafite nakakwereka rwose yarabikoze nirebera nuko katagaragara hano ku telefone karandaza kukakwereka oya uzaho kanyaye ako kavidewo ndebe kuko saro ngo ubwo n'ubupfumu nabwo noneho yaba arenzeho kuri impano y'imana ni umuganga umuganga weke nose ubwo yari kuvura ntago mbizi tuzamusure tumukoreshe ikiganiro tumubaze nta kibazo ariko byo yabikoze ndebe saro ngiye numva ko ari umupfumu nyine babita bavuzi gakondo ariko n'ubundi izina ryiza ni uko bavuga ko ribasebya nta bapfumu ntabwo mbizi nanjye icyo mbaziho ni uko ari abaganga ari abavuzi ba gakondo baba bafite n'amakarita yanditseho ko ari abaganga ko umutinya ntabwo njye ni umwana w'umuntu sinakubwiye ko naza ngo pisi n'imara kandi nzayivaho ari uko imara itike iragoye ntabwo igoye ni ukuvuga ngo naza ngo pisi n'imara kandi nzayivaho imara itike itike y'imana tuyishaka turi benshi ati iyo ugukereje ijana no gutegera yego iyo ugukereje ijana no gutegera ubwo nyine nawe ntigumye kugukereza ijana no gutegera nawe ushobora kuba warakererewe aya ntabwo njye ndakererewe ndacyari umuzinzi ndacyazindutse rwose narakubwiye ngo wenda ushobora kuba wenda ku mana uvuga ati wenda itike izakujyana wenda imana izaguha ubu ubasha kugera aho ushaka aho ngaho uko bizakutegeka ukajyayo nakubwiye ko ushobora itike kuba ari 5,000 ukaba muri 5,000 umaze gukuramo nk'amafaranga nk'200,000 y'ibiceri oya ni ukuvuga ngo aho ntabwo namenya ngo itike izangeza mu ijoro nangahe cyangwa izangeza benda ntabwo nzi aho imana izanjyana ariko ndizera ko ari mu ijoro ntabwo utike inzi ngo igerayo nangahe icyo nzi cyo ni uko nzi neza ko nazanywe ku isi n'imana kandi ninjya kuyivaho izamutike yo kubinkuraho nanjye ndakubaza ngo itike y'imana wenda urugero wenda siko bimeze ariko ni urugero ndi kuguha n'5,000 reba igihe umaze niba umaze gukorera ibiceri byinshi kuri ibyo 5,000 hakaba hasigaye 8,000 n'igihe umaze n'igihe ushigaje uri kubona iyo tike uzayibona nzayibona kuko igihe maze nicyo gitoya kuruta icyo shigaje ni cyo kinini urumva aracyari
Nago ndakerewe narirare. Wabindire ikigishi gaje kinini. Nico kinini rwose. Izisatu gukuye kuri kamera urumuramo. None se ubwo ingizi saha munwe kuri kamera ndumuramo. Nese nawe kandi ugiye kuba n'abandi Imana yambwiye. Niko ubwo size ingizi ngo munwe kuri kamera ndumuramo. None se ugiye kuba nk'aba bapasiteri bari guhanura ngo umuntu agiye gupfa. Wewe weretswe ko mbaye ko bigenze de. Nawe uranyeretswe. Urabu pasiteri ni ukumugushyira akakubwira igihe ushigaje. Oya, ntabwo mbemera. Ntabwo mwemera uriya. Uraziriya abari imyumvire. Cyangwa muzamuzane kuri kamera. Muzamuzane twicarane ambwire igihe nshigaje nta kibazo. Orang pasti revan ukuran sejenak punya. Ini ibu aku tu ni abang nabi guru mo. Nawa tanya pujur mesyat, nara fuzil diraba. Kemudian aku mungkin rango nyumaya liukom terbaga apa? Icigani loko yang muda kau icigani. Nata tanya kui syamanya makua tiun cakar, naya makfranga, naya kau yang gumi icigani ambiru ko imana ikora. Eh, bukan. Nubu curu zinji nawa isyakira. Nore sesungguhnya. Rasukume ki wabamu syakara makfranga ni baru muanuzia. Yagiye kumugaragara gahanura kubuntu nibyo na n'ubucuruzi nyine nawe abayishakiye giye kuba amana y'Imana n'umbicaye kuvuga ngo niwe waroze dori mbogo cyako ngo dori mbogo ntago yigeze yumvira ngo niwe wamwisha niwe umunsi w'umuntu uba wagize yabihamye giye kari Imana y'Imana ari we wishe dori mbogo se umutambe ikuzimu na byashoboka ntago mbizi nabyo byashoboka kuko impano y'Imana ubwo bubasha arabufite bwo kuba yatanga umuntu ikuzimu ariko ubwo ni ukuvuga ngo Imana dore imbogo nawe ntabwo yizeraga iyo wizera Uwiteka ntabwo ibyo bigufata rwose twe tuba dusenga ntabwo dukangwa n'iyo mirindi muri Channel Cross TV aheruka nawe kwifata arahanura ngo umuntu bita Tsabi natitwara neza narakurikira Reka nago numvise icyo kiganiro. Nabura cyumva. Nago ndacyumva rwose. Uracyumva nge cyo cyatanu kuri TikTok nakibonyeho abantu nyina rukuno yera bafata duce tw'umuntu bagenda bashyira kuri TikTok. Naho nabibonye ho sibyo kuri YouTube. Bene nawe afite impamvu yabivuze sinzi. Abafite impamvu rwose. Ariko umuntu wese abonye ku mafaranga y'Imana y'Imana ubizi sana agatekanye. Nagatekanye umuntu wabonye ku mafaranga y'Imana y'Imana se. Na ni manda ya iba datekanye nago ndera konde ati naba ngaba naba amaduri bobyo era byabiza kamenye kuzimo umufata neza cyane ni gitambo cy'ambere cy'amano y'Imana acakomeje kandi nabonaga bagendana no mu modoka bw'amabwa bagerageze muntu rwose uri kwegera amano y'Imana ngagoye ku mafaranga Oru kushaka amafaranga y'Imana y'Imana rwose inama nakugira amano y'Imana mwihoro Imana y'Imana ni umusatani ukomeye cyane njyewe ibintu yankoreye n'ibintu yakoze turi kumwe nahise nemera ko burya satani ikorera mu isi ndabyumva neza ko Imana y'Imana ni umusatani kuko njyewe namaze kuyibona ko ari nawe watanzwe imbogo imbogo ngubu zisakaba atari ku isi Nuko bavuga ngo yaranozwe mujya bira ni nyine ni tekniko kugira ngo bacishe urupfu mukuri. Aha na kubwira ko yarozwe kuko nanjye ari abaganga benshi bagiye babikurikirana bari abavuzi ba gakondo bagasanga dore imboga n'uburozi yaririye mu bukwe wabo. Ntabwo nahamya neza ko ibyo Imana y'Imana agenda yiyemera ariko. Ajya aba yiyemera ngo abantu bamutinye. Bareke kukomeza kumukoraho ikiganiro kuko bamaze kuko baramuvumbuye bamaze kumukoraho ikiganiro ari benshi wowe n'umutinya nanjye ntabwo mutinya ntabwo ni inyimbaraga z'umwijima ntabwo mvira imbaraga ntabwo imbaraga zamfata kandi njyewe nsenga ntabwo mutinya pe nubwo ubu nayo nubwo yandiye nagenda tugakorana ikiganiro nga namubwira turi satani nabimubwira rwose ahubwo yatawe nsubiza amafaranga yanjye ntabwo mutinya ntabwo yabyemera Nago yakwemera ibiki kumubwira kare satani yicaye. Nawe kwicaranye muzamutumire dukorane ikiganiro mbimubwira. Mubwira ati bose uri satani nkurikije ibintu wankoreye uwo musatani rwose. Satani yambaye umubiri w'umuntu.
yewe mbona ari kigabo gishongura kiyobaraganye ubona nyine kiraho ngaho mbese kiba kiri kuryoshya social media na nigikomeza kiryoshya ariko cyambura abaturage twabo bora no kuryoshya social media se cyangwa no kwambura abaturage byabo abaturage we n'abaturage n'abantu twabo aho kuminyitza shoza ikintu kigiye ko mbonera kugiye ngo ngiye kugutura mu rwa mafaranga yarangiza akagusaba andi mafaranga mbere y'ukaguhanda ese yahere kuri ayo ngari kugusaba akaba ari akabanza akatamo akabona gukubona ngo yasize iki kintu kubera iki tushishoze ngo tucyumve ahubwo tukihutira kuvuga ati atabye kesi amitsinze nubwo utamuhereza kugira ngo nanjye amere kuri iki kintu tukihutira nyine abanyarwanda sinzi imyumvire dushobora kuba tugira imyumvire mibi umuntu ni gute yakabaye akora amafaranga akaba atagenda ngo ubuvundi ubwo leta y'u Rwanda iramutse ibonye umuntu ukora amafaranga ntiyagira icyo yafasha igihugu ntibamushyiraho bakamushingira dikota bakamubwira ngo iyi ni banki yawe ujye ukora amafaranga kuva wowe uyakorana n'ibishoro bigusabye tujye tuza tuyore tujyane mu zindi banki ni gute yaba akora amafaranga sayizi ngizi akaba ataragenda muri leta ngo agire byinshi ayifashe nimba akora amafaranga nta gishoro bimusabye kuki atagenda ngo akore amafaranga afashe abaturage bari hirya no hino bakeneye cyangwa bashaka akaba akora amafaranga yo kwiba abantu gusa biriya bintu ni ubujura ni uburiganya ni ikintu mbese biriya nyine twamenye nyine ibyo ari byo ariko leta ariko kubyirukanka mu byihuse biriya bintu ikabikurikirana kuko impano y'imana amaze abaturage uduswa bari bifite leta y'ubundi irebereye abaturage n'ubundi nikomeze ishyiremo imbaraga kugira ngo ibanze itsinde n'amano y'imana hanze aha ngaha rwose uri kugumya kudushyira iheruheru uri kugumya kudushyira hanze nimwiteho rwose imukurikirane imuhereze ikimukwiriye igihano kimukwiriye kuko nimba ari n'igini amagini atinya imbunda mano y'imana bamutunze imbunda biriya bigini byahita bimuvamo byahita bimuvamo rwose buriya iyi leta niba iturebera ni ugufatira impano y'imana imushingira hariya nimba kuko yiyemeje kuko nimba akora amafaranga by'ukuri nk'uko ubivuze nimushingira hariya banki ye akora amafaranga nta gishoro bimusaba nimba ariyo kesamitsinzi leta ntabwo iki gihugu cya buri kesamitsinzi kugira ngo impano y'imana akore amafaranga adashaka ashyira ariya bafashe abaturage mbese abaturage nabo yariye nabo babashe kuba babasubiza amafaranga ari nawe uriwe urayasubiza kubera icyo ushyizemo nanjye ndimo kubera ari njye ubabaye cyane mu bo yariye bose nibyo uvuga ni ukuri ni mpande y'imana niba akora amafaranga niba mufate yaba hari byinshi yaba yongeye mu gihugu uriya muntu abaye akora amafaranga ahubwo yakabaye afite intebe yubashywe cyane mu gihugu kuko ni ukuvuga ngo nimba gukora amafaranga kwa leta bifite ibishoro biyisaba ariko mpande y'imana bakaba afite ubushobozi bwo gukora amafaranga nta gishoro igishoro ariyo kesi ya mitsingi leta ntabwo yabura kesi ya mitsingi yo kumuhereza kugira ngo akore amafaranga akore ibikorwa byinshi mu gihugu nimba ari umuyobozi utwumva cyangwa se umureta utwumva na dufashe iyi leta ni dufashe ifata impano y'imana bamushyira hariya banki ikesa mitsingi ntabwo iki gihugu kizabura ikesa nyamutsingi kugira ngo impano y'imana akore amafaranga abashe kuba yafasha abaturage mbese bamwe ba rubanda rugufi mbese n'uwo yariye akaba nawe yabashwa gusubiza amafaranga ye ikintu leta nidufashe igikore nibyo kabisa nibyo rwose byo uvuga ni ukuri rubanda rugufi rwumvira impano y'imana rushobora kuba rumeze nk'abakirisitu ba rubanda rugufi rwumvira impano yavuze ariko utavuze ngo ni uko rumva impano y'imana akantu iyo twagiye utavuze ngo njyewe bari abapasiteri bo nabumva impano y'imana we bari abo bakoresha ubushukanyi n'uburiganya ariko impano y'imana we afite n'imbaraga za gisatanike kuko njyewe ntekereza yuko impano y'imana ukimugera imbere rwose n'ubwenge bwose ahita abuyobora ubaye ufite n'inzu wajya kuyigurisha ukayimuzanira ukimugera imbere ikintu cyose akubwiye ubu ufite
uburi kwikiriza gusa na kintu na kimwe uburi guhakana uba wumva ruko byose uba wumva byose ari ukuri ubwo rero urumva atandukanye n'abapasiteri bari abapasiteri bo isaha nawe buriya ni uburiganya n'ubushukanyi n'ubwenge no gushaka kuzana ubwenge bwinshi ku bantu ariko mpano y'imana we afite izindi mbaraga yitwaza kuko rwose ukimugera imbere nta kintu na kimwe uba wemerewe guhakana yakubwira urabona ibihumbi ijana urikiriza niyo yaba nayo n'igiceri cy'icumi ufite mu mufuka uhita wikiriza ngo urayabona urayakura he we ameze ashobora kuba afite nk'imiti agutera iyo mukigera iyo ukimugera imbere reka dusoze tugira ati leta y'u Rwanda ni itureberera ni tureberera ukuntu yafata impano y'Imana imushingire hedikota imushingire banki ye imugurire iyo kesa miti abasha gukora amafaranga ufashe abaturage nibyo ni ugusoza impano y'Imana tumutumaho leta leta ireberera abaturage rwose idufashe impano y'Imana nibeshe akomeze kwambura nanjye mureba ngaha kuri kamera yaranyambuye niturebere rwose mudukize nibutse no kubwira abanyarwanda ndetse n'abadukurikiye bari hirya no hino gukora subscribe kugira ngo mubashe gukomeza kubona ibiganiro bya Carlos TV bibagereho ku gihe kandi bibagereho mu bambere Carlos TV niyo twatiri kumwe nayo wowe wari udukurikiye uri hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda hano hanze y'igihugu cyacu wumvishe abapasiteri bahombye amaduka mbese yabo yahombye umukristo yari igishoro cye none ubu ngubu ko bamufungiye yahombye wowe rero ubasha ko wari udukurikiye hanze y'igihugu hanze amerika aziya mugabane wa afurika hose no mu gihugu cyacu hano cy'u Rwanda turagushimiye ko babashije gukurikirana iki kiganiro kandi subscribe ukore share sharinge no ku nshuti zawe zose kandi ibi byose turi gukora ni umurimo w'Imana turi kuba nsize impano y'Imana turi kuba nsize bariya pasiteri ba Imana yavuze Imana yavuze ariko riri mu kazi rero ijambo riri mu kazi ariko rikomeje kukamburwa rikomeje kwamburwa ububasha rwose turashimira perezida wa repubulika yabashije gufunga insengero zari zimaze gukora ubujura bukabije bivanze mbese n'uburiganya mbese n'ibyaha by'ubushukanyi imana yavuze turamushimiye akomerezaho kandi bibaye na ngombwa bazifunga burundu kuko n'ubundi n'ubundi akazifungura igihe zaba zabonye biriya byangombwa zisabwa abujura bazongera gukomeza nibazifunge burundu basigaye bya bifi binini n'ubundi birajya bibona imisoro yo gutanga rero hano yabazifunge burundu rwose turabashimire mwese mudukurikiye Imana ikomeze kubarinda ikomeze kubamuhisha mu byo mukora washobokana subscribe washobokana like share comment ni ingenzi yawe turagushimiye murakoze ciao salavista turabakunda.